umaze kubona ibintu ukoze nonje mu maso nani so no ufite ubundi muhuriye he ubundi ko imbwa mbonye mbonye itambukira ibirananjirira uzi ntambara so mashije gukorana Hey, gashirira amenyo wituma ndwara se imbere wa no sauta have nta have oyo mungo mungo ara kuchinga ma ayo muri wisi mwana kusungura cyane mungo amwikije je chambye rwa mbabare nje ukareka je wenda mushaka aho kubita kwica je nchaka kuruka nima kukorohe ndaje reka kunyiza nimucaka mahoro ubundi watuvuye imbere yo kugukiza wagiye abaye kada mwaze kugwa uracaka ari kugwa uracaka ari ufite imbaraga none se ucaka ahubwo wowe nakujya ngo urashaka kumukura abaye gabanyeke gabanyamagambo wowe washanga uyu siguye sigo washaka ikora tabe oya numubiki ngandebira dukubite ngegera imbo batuyemeze baby iki baby gako iki baby bwarira Iyo nitegereje neza nkareba amazi na innocent Iyo nitegereje neza nkareba amazi na innocent Necyereza urugendo rurerure mwagenze Kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me Je t'aime trop Nalinga mingwana Manzi na innocent Nukuri ndabashimiye Mwahisemo neza Nukuri murabibanye Manzi na innocent Songa mbere turabashyigikiye Yes, biyegeza dukurikirana kuri Manzi na Santa TV ndetse nguri cyo mu 5 zere ko mukomeje kumenya neza cyane nawe utameze neza ejo uzamerwa neza kuko ibyizi ni gatibwa gatoki uyu munsi ushobora kuba umeze neza cyangwa se ukameze nabi ntago babyoroshye ariko ibintu bigomba kugenda neza hako bigura umunsi umwe ushobora kuba umeze neza cyangwa se ukameze nabi ni ibintu bisanzwe biri hari umunsi ku munsi ni gitepa ngo cyatanu tuganze amabere ushamwe byaboze mu butaya budemo cyangwa se gahankananiye abagunika nsuze wowe uri mu majyepfo uri mu majyaruguru basezwe tubirengera bwaryo ndetse nawe uri mu mujyi wa Kigali ubasha kumva uri mu Rwanda nizere ko wakoze subscribe kuri Matsiko TV ndetse kuri cyo 5 aho tuzajya tujya twahura mu munsi ku munsi isaha ku isaha umunota ku munota so ikintu kitumye ndi muri zino kazi rero amakuru mfite Matsiko yagiye guhura na wa mukobwa ntabwo tuzi nimba ari we bagiye guhura ariko bambwiye bati bo baraserera mu muhanda ibintu byakaze bari gutukana byatara ngiye kugenda ndebe se byifashe bite bari gupfa iki kano kanya n'iki gitumye bari gutongana kano kanya tugiye kugenda tukurikirane gatanu kandi kugira ngo bibashe kugenda neza cyane twagiye kugira ngo tubashe kugenda tubuka tukurikirane ndabona ibintu barimo gusimukana Ndamushaka. Kwa makanika. Bandangenga ni hari. Ngeze kwa makanika ndamubura.
Jya kwa nyogokuru. Ngezeho ndamubura. Menya makuru kare nguyu. Umuvanye kwa muganga. Ngende gira ngo amunyereke basi. Sima yera umuvanye kwa muganga. Bivuze ko amubitse. No no, namunye. Amunye. Amukomwe ugitimbara. Umba buru. Mugura wa. Je chomuze ngenda. Wanje gira urakurikira. Ine cyo kabya. Ibi ni njye wabyizanye mope. Barangije. Warese mwana. Mwe kwicana. Warese kwicana mwana. Oye, asa mwana. Batsiko kubwana mwana. Ave. Ave. Oye mungoga. Mungoga bara kwicana mwana. Ayo muri wisi mwana. Je cyambye. Rusha ambabure njye ukareka. Jewe ndamushaka. Aho kubita kwica. Yacaka kumubona. Yacaka kumubona. Ushaka kubona ryo. Nari ngurwanje. Utajyaga ni babandi bakabona bakiruka. Urumva ufite imbaraga. Ntabwo nakwiruka. Ese byagenze gute ubundi mu mubiri? Ufite imbaraga. Mwe muri mu bicu. Ubona byagenze. Ufite imbaraga. Ayo ufite imbaraga. Abo se wowe ufite imbaraga yo kugwana. Uri kubita hasi. Ndagira ngo kupita umuntu. Ndende mandi makukoroye. Ndande bintu kuki. Ndende mandi makukoroye. Ndaje. Bye mu menye mu. Reka kunyuza. Nimucaka mahoro. Ubundi watuvuye imbere. Yo kugukiza. Wagiye. Aba kada. Mwatse kugwana. Urancaka ariko. Urancaka ariko. Ufite imbaraga. None se. Ucaka ahubwo wowe. Na kugira ngo unega amatwi ahubwo urumva ushaka kugwana. Ngambwira. Urumva ushaka kugwana. Ngeze mu gupfike. Urashaka. Mu mukiri rwanda ubu ngubu. Je cyo navuze ko nge ndashaka kumubona. Nyine umukoresha. Nge ndamushaka. Urashaka kongera kumukura? Wee! Abe gabanyeke! Gabanyamagambo wese! Uwashaka nguye! Siguye! Siguye washaka! Ikora atabe! Oya! Urumubike! Ngaho ndebere! Dukubite ngegera! Imbaba tuyemeze! Bebi! Iki bebi! Ngaho iki! Bebi! Mbabarira! Bebi! Ngwiki! Bebi! Uwashaka singuwe! Bebi ndagushaka! Nukuri kw'Imana ndagushaka. Umaze kubona ibintu ukoze. Nonje mu maso nani sono ufite. Ndagushaka. Ubundi muhuriye he ubundi. Imbwa mbonye mbonye itambukira ibirantangiriye. Hey, n'umuze ntambara samashije gukorana. Sheri. Mana ya. Heri, gashirira amenyo wawe. Wita umuntu ngo arisere. Imbere wa nusa utoka. Ko cyesa. Oya. Siko. Icyo se? Ako sereka nkubyire. Dore mbese. Uronyo urasaze kandi. Ese bitse. Buro naga hinda. Agahinda kina gahinda. Nibi wabikora iki? Gakora nza kamukana. Waje urihimura na. Ave ne kwanda. Ngaka go no sam. Kwanda za kura. Ave. Koma bago hindu tse sha. Ave. Amai. Ave mwa bakubwa. Wa nja nguru besati. Eh, bako ndi. Ave. Nguru mu rusa. Yes. Kane barakwica. Ari akuna kwe misati no muza we. Yeah. Ari rutanda. Yeah, ari ndat. Ndewe. Ukarira nk'indo. Aje kujya mugira mugira ugome nkungu. Aho kagwa bishuma. Icyamumbere zo bali koro. Muzije hereye ngara gushaka kukureba. Aze nje kibazo jya ni kimwe ni kimwe. Bundi icyo muri gupfana iki kumureba ihuye ni gukoma agwa. Yari hi musinzi ibintu yakoreye uyu nguyu. Burya kugira ngo agire ibyago. Nurabigizemo bushake. Mana yari. Nuratinyuka kaza kundeba mu myani isoni. Ubanye uva mu maboko. Ese no kutuza amagaye kare ngo nze nkweye ibintu dukora. Telefone nago nari nashyize ku muriro. Ko mwa mfite gahunda nene mwana. Ubura. Ni cyacyo cyabonana. Yewe. Ibintu mbaye mbona nakasa mutwe ariko nanone hari byo tubashe kumva mu kimwe. Nuko hari cyabaye hagati yabo bombi. Uko biri rero ko twe tuzagerageza twigere matsiko turebe uko byifashe atubwire se byagenze gute kugira ngo bize kugiraho no badacana uwaka kanu kanya bakaba bafite amakimbirane adasanzwe. Tujye dushaka uburyo tuzahura nabo. Bombi cyangwa se umwe ku umwe twari bwo byagenze se byagenze gute amakimbe ntago bari ngombwa kurana n'abantu bakarwana nari nzi ko winda bashobora guhicara bagahana guza n'urugwiro sinzi ko byabimeze ntago ndasobanukira uko byifashe ariko biri kose nzagerageza
menye uko byifashe uko byagenze. Imana ikomeze kubarinda. Ciao ciao.